kubwira ndakibwira se nakize nahera cyaha cyangwa mucyaha kizanye wanyereye munyanya zanye tuwimasaka ku isabato ufite imyaka ingana 25 naho ataraye ubwira ese umuntu w'imyaka 25 atungurwa no gutubwa nka yiruka yirukanwa ama mikorofone mu ntoki n'ipantaro idahesha imana agaciro nacyo kujya kirimo ntarogye ibitoki n'amateke n'agasabira urasa nk'ugasaya koko kuko ugenda ucusumira nk'umusaza wisize isusa mu masoso urwego uriho ugasaya wowe nshimye muricaye mu ntebe nziza mukoze amafaranga 500 ariko se mbega wowe kivure nturamabinga umuntu wabatumye mugende mubwire ngo nyashya sindinda iyi nka muyimusubize izamukamere abana be ntibazicwe n'ubworo azahoza amata ku ruhimbi Madam, we don't mean to chance. Ruanda, se ko duhora n'ibibazo nge nago chance gutaho ubwo abona ari we wicanze ukaba uri kumbe cyangwa naragucanze. Uhera he uvuga kutancanze? Aho mera nuko nta bikorwa mbona nari bimenyetso bigaragaza ko nagucanze. Bimenyetso n'ibikorwa birahari bigaragaza ko wancanze. Nk'icyambere si kimwe si bibiri si bitatu si makumyabiri si ijana. Ndese ko nakubaje icyambere nigeze nkubaza umubare wabyo. Namwe icyayi mu gitondo? Oya. Washashe? Oya. Nejo hari uko abigenje? Oya. Niko uretse kuba njye uncanga urumva ubwawe wowe udacanga canze. Ahubwo se wowe mu bintu byose umbwiye. Ni icyo utabasha kwikorera ku buryo ubyuka n'induru ingana gutyo. Ibyo tubireke. Dukora iki? Tuye nkubwira ukanshingana ijosi nk'incira nagukwiye wanyu warahumiye nk'ubuki ku muzingo. Oh my god. Kazinga abazigabo babiri b'i Babuloni baburiye irengero mu bubirigi wambu. Mada utangiye gutukana? Utukane se warutoryiwe. Ture uyu ni umugore cyane igisa nawe. Ntabwo ushobora gutuza ngo wumve icyo nkubwira. Vumva uravuga ndusukwavuze data wabwiye mama ko mukunda kwitekesha tuzi kwa gatatu 2023 bakibara ku ikibaju nkanjye gaterana tasane bagatungurwa na gato yawe. Gato ki? Gato yawe umutahira atangaga umutobe kuri iyo tariki. Ubundi si ubwiyo mbona ari ikibaju warandongoyera. Nuko nari naraguteye inda. Eh nicyo cyatumye noneho unzana. Iyo mba naragutenda mba narishakiye abandi bana batoya. Okay, ndabimenye noneho. Ibyo tubireke. Nyasha n'umuzi. Suri dukorera se kuri Juma na Shamsa TV. Ndashaka kumuhinga. Gushaka kumuhinga? Reka nkubwire. Aha nadukuye n'uhazi. Mu gashamburete tutabasha kurya bihagije. Ariko ureba kadasiteri dusigaye dukodesha. Usigaye wituma mu nzu. Usigaye urara ku gitanda gikomeye. Firigiri mu nzu. Intebe z'amadivi urazibona yewe n'akabari turagafite yego akabari ndagafite sinkinywa inzoga nkwe mu baturanyi ariko se nano ibyo ni byo byatuma uvuga ngo ugiye kumuhinga ongeraho n'imodoka ibyo byose ariko urabimuha mpita mujya no kubana cyane yacu ari kusabu zingahe 900 ubu turi kuri zingahe 8000 hanyuma nubize ukuntu wategaga gagari tujya gushutinga mu gatsata yewe no kubona icyo kunywa bikugora ni gutura muhungu na tamugabiri naho yadukuye ndese aho bwo kugira ngo tumuhinka wahita tukama amafaranga reka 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 uriya mwana ngomba kumushimira nka muhinka nk'igihango nk'umuntu wamfashije akankura kure nk'abangeza ahanga amafaranga arashira ngaho ubwo reka nyine tuyimuhe reka muhamagara ahubwo nubizi ko dufite ikirori mu kanya ndashaka kaza tukayimwemerera no mu bantu twamaje guhamagara wito kutunganya bino bintu vuba vuba. Are you sure Emmanuel? Yes, Nyash. Ego. None se ko nakushakaga mu rugo. Na nyuma y'iminota 33. Wari uri mu kiganiro.
Okay. Uhita ufata akamoto nta kibazo. Sawa sawa tunganye ngo araba hageze ngo yari gukora akaganiro hano mu gacaca barahita zo. Gira vuba vuba n'abashitsi bose. Gutangira kunanagira wanjije. Gutangira uri igitipata cyangwa umunara? Umunara? Umunara nyine kandi savuga ipapa. Gapara paro pima pizza pisi wo mu pastera gutire tutungurwa no gututubikara twa muntu. Urambaze iki? Ubwo hanyu wakibwira. Ndakibwira se ndakize. Nahera cyacanga mukenga bakizanye wanyereye mu nyanya zanye tubimasaka ku isabato. Ufite imyaka ingana? 25. Naho watereye ubwana ese umuntu w'imyaka 25 atungurwa no Amamikorofone mu ntoki n'ipantaro idahesha Imana agaciro ntacyo kurya kirimo. Ntarobye ibitoki n'amateke n'agasabira. Urasa nk'ugasaya koko kuko ugenda ucusumiramo umusaga wisize isusa mu masoso. Urwego uriho urya soya hamwe. Urajya mu gice kitaragasoye. Mayonnaise na purée bifini firiti byisimburanya ku meza. Cyakoze njye iyo nkubonye mbona uri nduhira abandi. Umuntu nkawe koko. Uhera uvuga ko se njye nduhira abandi. Suwe munyamakuru wa Juma na Shamsa TV. Cyane ndabyemera. Juma ni yaguze imodoka. Cyane. Atamuri kadasitari. Ahitahamo rwose. None yo biri gutaha mu mworo nk'ifuku abantu bazi kuri icyamamare. Ibintu byari biri. Umuntu w'imyaka 25 uteganya kugira umuryango ejo hazaza akaba yirirwa abungana mikorofone. Akoreye umuntu ukazi kwa mbere, ukwa kabiri, ukwa gatatu, ukwa kane. Aguze imodoka. Wowe ugitaha hano mu nda ejo mudahuma kuri 22. Azafata ndi mafaranga ajya kugura amasambu za gihara. Wowe ukicaranye mikorofone aho ngaho wiruka uhungera. Ibyawe nge nzaba mbibarira. Basi ibyo ngibyo bigutwaye iki? Mushikiwe, bigutwaye. Ngiye komora kugira ngo nzamure izina ryanjye. Uzamure izina naho mwafiri umva nkubwiranya. Umukene utagira ubwenge mu mutwe we. Abikiraho cyo kugira ngo umukirambukiro. Kandi ubwo ngenda kubwiye sinjya ndipfa. Ko nubwo utangiye kuvugira mu migani nka Yesu ibyo bishatse kuvuga iki? Ubwo nkubwiranya icyo bishatse kuvuga. Kumwe na Shamsa TV baraje bakunyunyuze mu imitsi. Bagukamura isigaho ari igikati. Papa cyangwa ntabwo rokiye amujugunye. Niyo Pasiko ntabwo bamujugunye. Nawe rero niko bazakugenda. Kandi ndakubwira ikinyoni kigurutse kitavuga bakita igishwi. Utumviye se na nyina yumvirije. Oh my God. Nuhere suragi? Ndagiye. Ariko nyawe ubwo nta n'ubwenge ufite bwo kwishingira cyane washaka ukahita nyasha tizi. None wowe wirirwa ukorera abantu manuka ibisanga imisozi ibintu byose manuka. Reka nkubwire uzabona ingaruka. Reka nkubwire ntuze we. Reka nkubwire. Wowe suragi? Ubu nari nzi ko nta mushuri ndagiye ariko wowe urarindagiye uri tete vide mu mutwe wawe. Sha uzabona ingaruka. Jesu! Kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, icyumweru kiganagiye tuka uzanga ubuje kureba. Mbanje kukureba. Undeba se ubu ndeba hiki. Nese ubundi kuki umburira umwanya? Ya kuki umburira umwanya nka sheri wawe ubundi buri mu. Kurya umburira umwanya. Iba nigire mu kazi n'ubundi igende reka ndi. Umva, reka tuganira akahe kazi se. Nese uyobewe ko nkorera Juma na Shamsa TV. None se niba ubakorera ubona we bikumara iki? Umaze igihe kingana iki ukora? Ugakorera umburira umwanya famiye yawe warangiza ngo uri mu kazi washyushye watunutse uri gukorera abantu batakwitayeho nk'ubwo se bikumariye. Ndakubaza reba ahantu uri gutaha wahabo uracyataha mu mwobo nk'inzoka. Abandi bubatse amakadasiteri baguze amamodoka barasohoka ku gisenyi ifi bayirisha inkoko. Nasoni uhagiye mu kazi nk'ubwo iyo wice nkawe ukireba ubona utari igikoresho. Ubona utarabaye igikoresho batagukoresha.
kandi nibarangiza kumukoresha bazakujurira. Bagiye mu kazi disi musore mwiza. Kumara iki? Urukweto rwiza wambara se, agashati keza, ipantaro nziza, ibiryo byiza, utahantu heza nkubwa ko kazi. Iyo wifashe na ubwawe ukajyubwira abantu ngo urakora, uzindu kujya gukora. Ubona ari cyo kintu kigaragaza we kukora. Abandi baragura amazu dorara cyaba muri chambrete ararara ku rurimi duzi ka rurimi abandi barara kuri za dodoma bagerekeranyije ubundi kugira ubwenge wagiye witekerezaho wowe ubwawe ukitekerezaho ukanifatira umwanzuro ntago ubona kuri igikoresho wowe urandeba iki nge nshaka tuganire usubize ujye uvana ubucucu ngo generation turimo cyo gutwaje ngiye ko ndi gukora kugira ngo Juma na Shemusa TV zamuke ngiye kubwira urwo hejuru maze batangire bamenye mwe bicere bigaragara cyo gutwaje ko nzubaka kadastera nkagura inzu nkagura mama tukananya nkajya nyagenda ariko narumwe koko izamura cano yabo uzubaka kadastera ese reka ngubaze mwatangiye cano yabo afite aba subscribe bangahe ubu bageze kuri bangahe ndi bafite ubwo uko bari bameze ubundi ko bameze basigaye bameze ute barakize none niba barakize ukawurasamye ahubundi gucyura umwasamye urasamye gusa ngo bazakugurira ngo amazu ibiki n'ibiki kuki bo byahindutse we kuki bitahinduka kuki batakugabanyirizaho make niba ibikorwa bagezeho byose babikeshoye nk'uko uri kumbwira wajyureka kwigira uruhinja ubundi ufite imyaka ingahe Ndirewe kamwere. Yeno no bananekerejeho ibyo nangiye kukubwira mu kanya nanzi ko ndi buci wanyu nabikubwira bampaye. Ba ariko we umwire ikintu bagushukicije nayo nzayibaranyiboye. Reka mbyemere ko inka bagiye kujya. Yagwe kanje ndemora akazi kabo vuba. Nze kuza kukubusiga. Nze kuza ture n'ubuje tujye gukura ubwatsi bw'iyo nka. Maze nge nzayitahanisha. Uko wabaye. We bampaye nange. Wowe baguhinga. Wowe umva iyo nka nzayibaranyibonye wasanga bazaga nasumbira igi nawe wamenya mbona barakugize nk'akajije kanijire muri iyi sibundi biyinduza sha umva reka nsasa urutara rwawe ngo ni igitanda ubundi abandi bararara ku bigeretse urasamye dore isafuriya iri ku buriri ipantaro n'ihiri ntabwo watandukanye uburiri umva genda ihute aka ibintu sinkwiye kubitekerezaho aka kanjye ni nkora akazi k'abantu zibagiye kumpa inka zitangura amatera buri safuriya ufite ko nanubaka akazi gahindutse kuko bazampa nka miliyoni buri ntari ibisaba Rungana jihara aba bakazayiza ndi munsi se ndabadereje Ni kane bumwe rugo mwahageze. Aho neza mwaho.
karimo rwose. Nabonyero ibikoma kuri petrol bisigaye bihenze kubona ikinyabiziga kugeza aho twavuye ne kure cyane bakerewe cyane mwa maduheje hanze kati wase kuntege itugenza
tujye dusubira mu ngo zacu. Muze, umuhungu wanjye rero bamwita Nyasha. Kubwo ibyizo umuhungu wanjye yakoze, baje kumugabira inka. Uburo tuvugana tuje gukura ubwatsi nk'umuco wa Kinyarwanda uko umeze. Umuryango rero mu byukuri murakoze kuza gukura ubwatsi mu byukuri natwara imwemereye kubera ko yakoze byinshi yadufashije byinshi uyu muhungu wanyu rwose akwiye amashyi mu byukuri rero simvuga menshi ahubwo nanjye icyo nabasaba nk'uko muteye intambwe mukaza gukura ubwatsi ndagira ngo namwe mugende mutegure hanyuma mumara kumva mumaje kwikwiza ikiraro kimajije kuba kimeze neza muzatubwire tubazanire inka hanyuma rero njye na madamu nzashaka n'abaturanyi iyo nka tuze tuyishoreye biri kumwe n'umutahira azaza avugira inka ibintu bigende neza hanyuma inka tuyihe umuhungu wacu ari we muhungu wanyu njyewe ndumva ijambo ryari iryo ngiryo simvuga menshi ahubwo ndagira ngo na ba bantu b'abakobwa bacu ba hano baze babe bitunganya kwakira abashyitsi ubundi ibindi turakomeza tugende tuganira meze neza cyane. Fusamye nkumbuye. Gusana igisenyi nabonye ahantu hari view nziza. Ubwo shaswe nageza. Wahakunze? Sebibi nakunze. Nonye nakunze ukuntu nyine batwicaje nyine. Cyo gusuka imbangumbe nyine bari mu cyangwa gucira wegereye. Nari byiza. Noneho uyu muntu arebira misozi ukareba hari inyuma ubona nyine uko. Noneho bira birunga byo muri kongo. Ubwo bibari kintu nabonye ara nyine nabonye kandi twakandagira abamo amazi ashuje bibi nabi nubwo abo nabo bageze ara ku mashuriza nagize ngo ajambe yimite ako si ubwo nayambara ndi igicucu ahubwo buriya kuva njye nabona amafaranga menshi nk'aya ngayo njye buriya nta rukuntu bana n'umuntu ukumva inzoka utamwishimiye like nago nagushimisha ku buryo bari ngombwa kugira ariko agufasha njye wamfata buriya rero ngabazi ko imodoka yanjye azaza yigendamo ntayo azagendamo n'umunsi n'umwe imodoka yanjye ubwo se bibi kutari kumbwira imishinga mufitanye uriya mugore reka nta mishinga n'imwe ngiye mfitanye nawe icyo nzi cyo ni uko njye nzaza nkuzana hano ukarya ifi nziza ukanywa inzoga ushaka urumva hanyuma noneho ahubwo nituvana hano ino misatsi ndabona imajije gusa nk'aho
bisaza nuko ituyikira naho ya mugore nuko irwa mu bitenge nuko irwa mu matelefone nta nubwenge agira ari kugira ngo se agira nubwenge bwo kwa yanatekereza kwa njye njobe rata rafite ubwenge banyenkano barakubwiye ngo tuze fita kabari urumva fita imodoka urumva namukodesheje inzu irumva 150 aha natese ukuntu ari heza sha yego cyangwa nshobora kurusa urwa mudamu wapi akana keza nka kangaka kadi kitoto ayaya asa kino kibero se ngazakigeresha akubivinye nawe sibyo jumenye nyo kibinyine na gacenye na kamafaranga no nyine jwe agaciro nukaze ndutishura mugore wawe ziko nzaguha nacho eh eh aguha chano iyo ya juma na shamusa ndabiye ndambaye ndabiye nago abimki nago abimki reka nje mbikubwire magaze mobira Chano ndayiguha ugira ba muri dashboard uzamafaranga yinjiramo Cyangwa ibiganire Eh ugende udamarare ube mwiza urumva Shemisa iyi nzu bigende wonje yaka yitwa Juma na Shems Juma na Shems Eh ugiye birira ku madorari y'abanyamerika Tudushiraho ka mama na Juma Oh my god Tukaza dukubita agafoto ahubwo kuri nuza twimereye gutya urumva Urabona bitaba ari sawa Mbikubwiye ndi serie urumva nakuzanya ahantu nkahanga uri murarisha ifiriti hano urumva ntabwo ari kukubwira ko nzaguha cana ari ibintu bigoye cyane urumva Ako yene bebe numara ko ma cano rikumva so nkunda Oh kanzi we bizoke tudanga Bebe numara ko ma cano wa muhungu ndi bisatsi Umwe bita kiwise Nasha Tuwapi Wa mukozi wanje Bebe tureke tumwirukana nzenza n'umukozi nshaka Kandi ahubwo uriya muhungu bite n'ibyankoreye ngiye kumugabirimo Nukuri ngiye kumugabirimo Uriya muhungu iriya cano ni nkaho ariwe mutwe Cyangwa uriya muhungu Kandi asaba umugore wabikubwiye ngo imwe Ahubwo waburetse gato Bebe ugiye kumuha inka biri seri Inka buko igenda Inga mbamba Inga Abira twumve Nje se ndi inga Zamuhi inga ariko Isabe inga Aha Yesu zamuje Cyaje cucu cyo kibwo risa ngo kizite Sirundi bari kagenda wundi kumva Yego yego Are you sure Emmanuel Ariko uyo muhamagara rimwe kabiri telefone gasona uri muzima urarwaye Umva mubwire Uyu munsi ugomba gufata abo bantu nabwiye ngo mujyane Hanyuma ngiye kukoreza 50,000 bari byo hanyashyo. Ni make so gatumba we ni make wigeze uyakorera. Umva kubwire. Ndakubwiye ngo 50,000 bishire muri envelope harimo hari umusaza nateguye uri buherekeze hari n'imodoka nakodesheje muri bujyane n'amakesi atatu n'igitoki mu mbaraje Mbe kimuguri kitoki cyose ubwo ni mukigura ubwo wende ubwo muzambira ko ningaruka muzabasha kujya igitoki muzagishyira muri mbaraje kandi muzashira imungure mu biseke n'ibindi muzasha kutuntu nyine turi aho ngaho ariko nimba njye ndi kukubwira ibyo gukora uriya musore yarakoze cyane akeneye n'imungure zo kugira ngo azakomeze agire n'imbaraga eh sawa n'umugoroba ndabamagara numve ko byagenze akumfite umugore w'igicucu ndavuga ngo inka y'ibihumbi 50 akavuga ngo ndi mu mujyi wayo nayo iki berekana n'uyu mugore wa abwire ka mubwira ibyo nyine twibwira n'uko sibyo ngo mbeze ngo mushimishije n'uyu mambo suka marasa ajya kuzamuka iyi rifi abwo isi bibi wa bwa musebe akuzana naye afite ukakoresheje nada shot fayo Chawa nono. Kusawe bate service nziza. Hano ni sawa. Kama nari gutira. Kando bangu kasha. Nisi manula neza. Oh. Ah, gisabo ni iki? Naho nyashya we yagura inkoko, yagura ingurube, yagura bwa butungo bugufi. Ubundi se aragira inka shaho. Bebe agashumbire. Ah.
Are you sure? I'm not sure. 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 I'